urabizi nawe uri umudamu umugabo anezerwa ruko yageze mu buriri akivuga bikagenda neza we usanga yaranumye cyane hahandi ashobora no kuba yabonana n'umugabo umugabo agacika ibisebe cyangwa se icyo kibazo cyo kurangiza vuba biba bimeze gute ni igihe byabaye iminota ingahe Reka mbasuhuze mwese nizere ko mumeze neza. Iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe nitwa Isabelle Dusengimana. Uyu munsi ntabwo ndi njyenyine mfite umutumirwa yatuzaniye ubutumwa bwihariye kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Tumusuhuza tumuhe ikaze kugira ngo natwibwire tuganire tuziranye. Yego. Muraho neza. Muraho. Nitwa Liliose Niyigena. Abandi bo mu kigo Biomed. Numvise ko rero aturutse mu kigo cyitwa Biomed. Iki kigo gifite rero ibyiza byinshi bitandukanye. Murabizi ko Hot 250 TV twibanda cyane ku buzima. Burya ubuzima uba ugomba kubusigasira, ugomba kubwitaho kugira ngo butagucika cyangwa ubuhungabane. Niyo mpamvu rero twatumiye uyu munsi Biomed kugira ngo batugezeho ubutumwa bwihariye ku bijyanye n'ubuzima n'uburyo twabungabunga ubuzima bwacu. Muri kubona ko ku meza hari umuteguro mwiza cyane. Hari umuteguro mwiza cyane Biomed tuzaniye turagira ngo tumuhe ikaze adusobanurire ibiri muri aka gaseke ndetse anabituganirizeho byimbitse kugira ngo abakunzi bacu haba ari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda basobanukirwe Ego ikigo Biomed kibategurira amaproduwi atandukanye ariko uyu munsi twifuje kuganira kuri produwi yitwa Tongatcat Tongatcat ni umuti ufasha hari tongati ari ifasha ku badamu hari tongati ari ifasha ku bagabo yego ni ukuvuga ngo iyi tongati ari ifasha ku bagabo ni tongati ari ifasha kuri ba bagabo barangiza vuba ni umuti ufasha ku bagabo bafite ikibazo cya prostate ni produit ifasha kuri ba bantu bikinishije izo produit rero turazibafitiye baraza tukazibaha bya bibazo byose bikavaho bakubaka ingo zabo banezerewe tuganirije kuri product twa Tongati ari ikozwe mu ki bidusobanuro byimbitse watubwiye ko ni abagore n'abagabo bose bayikoresha Tongati hari y'abagabo hari ni y'abadamu ego ni ukuvuga ngo ikozwe mu bimera ni ibimera natirere uko uyireba Tongati ari ni ikimera natirere rero ifasha ku bagabo itandukanye n'ifasha ku badamu ariko bose turazibafitiye mu by'ukuri urabizi ko icyo kibazo ntago cyagira abagabo gusa n'abadamu barakigira hari abadamu batagira ubushake hari abadamu batagira amavangingo hari abadamu basama inda zikavamo ishobora kuvamo bitewe n'ama infection yakuze akaba matricomonance rimwe na rimwe iyo ugize n'amahirwe ukanayisama hari igihe ivamo ego rero uratugana tukaguhereza kuri Tongati ari bikagenda neza byose mutubwiye kaduhere ku yabagabo kaduhere ku bagabo kugira ngo abagabo bakurikiye ibiganiro tubagezaho mwese mukurikiye Hot 250 mwabonye ko twabazirikanye uyu munsi nimwe tugiye guheraho kugira ngo tubaganirize byimbitse ari umugabo ushobora kuba wona wenda ibintu bitagenda neza mu rugo akavuga ati wenda nuko naniwe cyangwa se wenda niko mu buzima bigenda nyamara harimo ikibazo mutuganirize byimbitse se wundi prostate ifata gute umuntu usayirwaye yabimenya gute cyangwa se icyo kibazo cyo kurangiza vuba biba bimeze gute ni igihe byabaye iminota ingahe ni igihe ni ukuvuga ngo prostate ni agasanduku k'intanga n'amasohoro ni ukuvuga ngo rero iyo uyirwaye hariho igihe inabyimba ni ukuvuga ngo iyo ibyimbye ni hahandi utera akabariro ukakora iminota itatu ni ukuvuga ngo umudamu wawe ntabageje kuri bya byishimo bye kandi nyamara iyo uteye akabariro bikagenda neza umudamu nawe agira ibyishimo rero iyo umudamu atagize bya byishimo ni hahandi usanga mu rugo afite ibintu by'imishiha atameze neza kubera ko nawe siwe abatariwe urumva nawe nta byishimo byo mu rugo aba yabonye ugasanga rero
mu rugo ntibigenze neza. Uwikinishije we rero hari n'igihe ajya kwihagarika ugasanga n'amasohoro agiye kuza. Urumva ni ikibazo gikomeye cyane, ugasanga ntatekereza neza, ntashobora gutekerereza urugo rwe. Ibyo nabyo urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Hari n'uba yarikinishije ugasanga n'igitsina cye kiragoramye, ugasanga kiragoramye, kigoramye nko ku ruhande rw'akaboko akunda gukoresha iyo yikinisha. Urumva ni ikintu gikomeye cyane. Ubu rero wumva nawe kuba yatera akabariro ntabwo byamworohera. Urakoze cyane, atubwiye ibimenyetso bishobora kugaragaza ko umugabo yikinishije, atugaragarije ibimenyetso bishobora kugaragaza ko nyine umugabo arangiza vuba, niba byabaye munsi iyo minota itatu urumva mu rugo ntabwo bigenda neza cyane. Abagomba kwishima, umudamu akishima mu rugo, bakarwubaka bikagenda neza. Wa mugabo we wajyaga aterwa ipfune no gutaha, cyangwa se ugasanga arataha atinze kugira ngo asange bene umudamu yaryamye, namumaze kuri iyo gahunda. Mwasubije rero hari tumukati ari ikimera cyiza cyane, product nziza ikoze mu bimera by'umwimerere. Hanyuma utubwire ngo ese kuyabagoreho fasha gute, niba nta kindi bakongeraho kuyabagabo, kuko abagabo hari ibyo tuganijeho by'ingenzi umuntu wisanga muri icyo cyiciro nuko tugana kugira ngo tubafashe. Ariko none nkibaza se ntabwo umuntu we yayikoresha kugira ngo yirinde? Wayikoresha cyane ko tunga ati ari ishobora no kugufasha mu kuruhuka. Wananiwe, ama stress byose tunga ati ari iragufasha bikagenda neza. Yego, ifasha no kugira ngo umuntu abashe kuruhuka n'umunaniro n'iki birishere. Yego, yego, tunga ati ari iragufasha cyane ukagira ugakira ibintu bijyanye na stress n'umunaniro. Yego. Murumva kureho niba ari umwe nubwo ari umwe ariko ku bagabo ku bibazo twavuze, ariko n'umugabo udafite ikibazo na kimwe yayikoresha kugira ngo wirinde kuzahura na bya bibazo twavuze. Ehe, bihangayikisha cyane kugira ngo ubyirinde wenyine n'ubuzima bwawe, kandi unaruhuke umere neza cyane. Reka none tujye kuri bagenzi bacu rero. Tujye kuri bagenzi bacu abagabo tubavuzeho. Hari na toka ati ari rero y'abadamu, watunyuriyemo muri make ibibazo iyi toka ati ari ifasha ku badamu. None reka nabo tubiramboreho, tubabwire batugana bumva ibyo bibazo babifite. Ni ukuvuga ngo tonga ati ari kuba mama. Umumama utabashije kubaka urugo rwe neza uko bikwiye, udafite ikibazo cy'amavangingo, udafite ubushake, tonga ati ari ramufasha. Urabizi nawe uri umudamu, umugabo anezerwa aruko yageze mu burira akivuga bikagenda neza. Urabizi iyo umudamu aramutse afite ya mavangingo n'umugabo waho uramunezerewe, ntaho rwose ntashobora kuguca inyuma. Ntago bibaho, ntago bishoboka. Ni kuvuga ngo rero umudamu waba warikinishije nabo barikinisha, we usanga yaranumye cyane, hahandi ashobora no kuba yabonana n'umugabo, umugabo agacika ibisebe cyangwa akabicika umudamu. Yego, urumva rero umugabo akujeho rimwe kabiri acika ibisebe, ubutaha nta nubwo akwegera, ntabwo yakwegera ahita ajya gushaka hata guca ibisebe, bishoboka. Rero urumva iyo yagiye akibonera ahandi bimeze neza, na rya posho niho rijya. Wowe ushobora no kuvuga akaguhereza igihumbi ahandi yatanze bitanu kugira ngo aze kujyayo banamwakire. Adamu rero iyo ni ingingo ikomeye umuntu yavuga igihe kinini, ariko muri make ku mudamu wifuza kugira ubuzima bwiza bw'umugore, ufite ububere, ufite amavangingo, umudamu usa neza, kuko burya umudamu n'imisemburo ye iringaniye abanasa neza, agaragara neza rwose, koresha tonkati ari ni nziza cyane. Uretse n'ibyo ngibyo watubwiye ko inafasha ku bijyanye no kurinda no kuvura infection. Infection ku badamu urabizi ko iyo zikuze zihinduka amatirikomonansi, rero zishobora no kukubuza gusama. Urumva iyo utabyaye ngo ukikire ntabwo ushobora kwishima bibaho. Rero tunga ati ari iragufasha bikagenda neza, twanda tukakuvura ya ma infection, twarangiza tukaguhereza n'umuti ugahita usama bikagenda neza, ugakikira ugahika ukaba umubyeyi. Mbega ibintu byiza, urabivuze mpita numva. Turi gutinda kubaha nimero no kubarangira ahantu babasanga, kugira ngo umuntu kuri iki kiganiro ahita atugana cyangwa se duhamagara. Muratubwira nimero, mutubwire n'ahantu mubarizwa kugira ngo tangire tubagane. Yego, abatugana badusanga Nyabugogo hafi na Wasake. Ubu wakwifashisha nimero ni 0787
itanu gatatu itanu rimwe makumyabiri na kane zivuze wihuta ubu none uzajya uvuga ebyiri nanjye nzisubiremo kugira ngo udukurikiye itazumva neza ni zeru karindwi zeru karindwi umunani umunani karindwi karindwi itanu gatatu itanu gatatu itanu rimwe itanu rimwe makumyabiri na kane makumyabiri na kane no kuri video murabonaho izo video murabonaho izo nimero murebe hasi kuri video murebe muri description izo nimero nizo mwamagaraho kugira ngo mutugane aho dukorera mubone tonkati ari nziza cyane cy'umwihariko ku bagabo ku badamu ibibazo by'abagabo n'abadamu tonkati ari nziza cyane uretse ko atari nibyo gusa twasanze ko n'umuntu wese yayikenera kandi akayikoresha hanyuma rero bigenda gute mugera consultation cyangwa se umuntu abahamagaye araza mukaganira verbal consultation verbal bigenda gute ni ukuvuga ngo izi ndwara akenshi niyo umuntu wenda nk'ufite ikibazo cya prostate washobora no kuba yaragiye kwa muganga bakamusuzuma akatuzanira resulta tuzirebaho tukamufasha yego umuntu wabyumva ngo ku badamu ibyayibazo mwajyaga muhura nabyo kumva ufite uburyaryate mu gitsina kumva mu kiziba cy'inda ari kukurya cyangwa se ugahura n'ibintu bitari ururenda nyine ubona bisa nabi cyangwa se bifite indi mpumuro ama infection aho ngaho bakwibasiye nyabona gana Biomed bagufashe baguhe product nziza mwumvise ko atari ingi yonyine hari n'izindi nyinshi ariko nazo watunyiriramo muri make izindi ziba zari nizihe kugira ngo uwumva tonka ati ari wenda atayikenera azaze kureba izindi yego n'undi wese waba ufite ibibazo bitandukanye yatugana tukabafasha amaproduwi arahari haba abafite ikibazo cya amibe abafite ikibazo cy'umutwe wa migraine ubwo ni ukuvuga uruhande rumwe bose batugana tukabafasha bitewe n'ibibazo bafite bitandukanye kigo Biomed kirabakirana yombi hoti 250 TV yacu yizewe rero nubwo dukorera mu Rwanda ariko n'abari hanze baradukurikira kandi njya mbona rwose nabo bakeneye izi product z'umwimerere mubafasha mute mwarabatekereje mwarabazirikanye bibageraho gute ntago twabibagirwa cyane ko hariyo n'abiwacu mu Rwanda bariyo baba diaspora bose turabafasha ni ukuvuga ngo turavugana tukandikirana kuko iriya nimero iba no kuri WhatsApp mu WhatsApp urayikoresha ukatubwira ikibazo ufite ni ikihe tukagutegurira nawe tukakoherereza dukoresheje DHL produce kugeraho rwose nta mpungenge aho waba uri hose yego bantu rero muri hanze y'u Rwanda mudukurikira njya mbabona bari Uganda Nairobi abari muri Amerika Australia Canada bari mu bihugu bitandukanye by'Uburaya namwe twarabazirikanye Biomed yarabazirikanye kugira ngo nawe mugire ubuzima bwiza mukoresheje ikimera buriya ikintu cyitwa ikimera ni ikintu kiza cyane ku buzima kandi ikimera nta byizindi ngaruka wahura nazo kuko n'umwimerere urumva ibintu by'umwimerere rero reka tubikoreshe dukoreshe izi product dukoreshe tonkati ari ikimera kiza cyane ntabwo ubundi twabirondora akamaro bikora ntabwo wabivuga ngo birangize ariko tonkati ari ni umuti wizewe cyane ko twebwe dutegura imiti ku kigero nta effet secondaire iyi miti ibifite kubera ko igira dosage yego mutugane rero mvise ko ari Nyabugogo harya hafi ya Wasake uretse ko binoroshye izo nimero twabahaye ziri no kuri video murazirebaho uwifuza tonkati ari ahamagara izo nimero tumurangire ashobora kuza aho dukorera cyangwa se mujya mukora na delivery byose turabikora yego najye murabikora ku buryo umuntu yabahamagara wenda kati ngiyewe ndi mu ntara ntago binkundiye kuza muri Kigali tuvugane uburwayi bwanjye mfite bumeze gutya na gutya ku buryo mwohereza kuri agence turabikora cyane rwose uduhereza amazina yawe na nimero yawe ya telefone tukajya kuri agence ziba zihari tugahita tuguhereza akaresi kariho ya kode uri bufatireho ya kuriye yawe hari abantu rero bumva ngo product cyangwa se umuti bakahita bumva ibinini wenda batinya ibinini nabyo ituganirizeho wese tonkati arizo mufite ni ubwoko bw'ibinini ni kofi tea bag ni liquid izo mufite zimeze gute ntago dukoresha liquid
nitunga ni ibimera natirere biba biteguye neza ari icyo kimera twafashe tukagitegura neza tukakiguhereza ari poudre cyane ko ari cyo kiba gifite sécurité gifite no kuba cyamara igihe nta kintu kibaye ubwiye mufite nifu itavangiye rwose yego ndabikunze cyane ni byiza tonka tyari umuntu uzayishakanye urumva ko ni poudre nifu yayo ubundi ugatangira ukayikoresha ubwo ukikoreshwa ndumva hari umuntu uzaza kuyifata ari we muzabisobanurira byimbitse uko ikoreshwa ego turayimusobanurira neza cyane rwose kuko urumva utanga dosage ureba uko umuntu angana ibiro bye ego n'uburwayi bwe ahantu mwaganira ukumva aho bugeze ego byari byinshi ariko nibadukundira bazagaruka ubu babaye abantu bacu bitewe n'uko bafite byinshi bidufasha mu buzima kandi What 250 TV murabizi ko twibanda cyane ku bijyanye n'ubuzima bwacu tubungabunga ariko dukoresha bya bindi by'umwimerere bitadutera ingaruka reka rero tubonere umwanya wo kumushimira tumwifuriza ibihe byiza tubwira tuti urakoze kutumenyesha iki kimera cy'ingirakamaro cyane kandi turatangira twogane turatangira twoheshira telefone kugira ngo dufashe kugira ubuzima buzira umuzi yego nakomeje mbivuga ko mu kigo Biomed tubakira na yombi ni karibu bose baraza bisanga umukiriya turamwakira umukiriya arubahwa tukamufasha akagenda amahoro natwe tugasigara amahoro Imana ikaduhana umugisha amen amen yebyiza namwe